Chuti mukuri cheburyo TV Saleyut. Nkuko mubibona byahinduye isura. Uyu munsi ni umunsi wa Noheli. Mwese abakurikiye buryo TV mbifurije umunsi mukuru wa Noheli. Bityo nkuko mubizi akenshi umuryango kuri Noheli ugaragaza ibyishimo. Cyane cyane burya Noheli ubundi ni iy'abana. Niyo mpamvu rero abana kuri Noheli biba byiza iyo mubashimishije. Bityo epizode y'uyu munsi ni ya 17 niba nibeshye. Ni ya 17 ije kugaragaza ibyishimo mu muryango nk'uko mubibona. Bityo rero ababyeyi mugore n'umugabo mwubatse mujye mugerageza mushimishe umuryango nk'uko mubibona. Ubu tugiye kwishima tubereka urugero mugomba kwishimamo nk'umuryango wubatse w'umugabo n'umugore. Twagiye Yeah.
Thank you.